telefone zacu ntago mumbonye azifite zari zingahe azu umuntu yabwirwa n'iki kari izanye nge nayo afite byiri ngo na afite urumva zose azifite ukoresha cyakora wenda Imana bababarira wenda kwa mwakoze n'icyaha cy'ubusambanyi ariko nyine bibaye gasopo nimuzabyongera cyakora telefone zo ndazibonye zifite mu gukita kose mudufashe cyangwa mudufashe iri kubara na muri kwihuriza ubusa cyo icyo nzi cyagiye mu ivatiri anaciye hano mwagenda mukareba naho ngacyo cyane agenda nyine ariko batubwiye ko ahise yinjira mu ivatiri ubwo mwihangana nyine nakunda ariko mwamukurikira mukareba Să ne